Chita Magic. Ndamukunda nyine urukundo ariko rutari urwo nkunda Natasha. Natasha w'umukundo urwo mu gitanda. Eh. Natasha mukunda nyimukunda urukundo nyine rwo mu gitabo rwo guhuza imibiri. Zuba dumeka kusuzwa mu kiganiro. Reka dukore ikiganiro. Sinzi ibyo mamenya mukunda. Ese mamenya wowe Natasha umukunda uruhe rukundo. Reka nguhe ikaze kandi nkwifurize ibihe byiza uri kureba Chita Magic. Nizere ko umeze fresh na kwifuriza kumererwa neza. Niba weekend yatangiye enjoyinga, niba uri mu mibyizi aho uri hose ku isi by'umwihariko abari mu Rwanda, abari mu Burundi, muri Uganda, Tanzania, ubwo ni East Africa, hose muri Afurika ndetse no mu bindi bice bitandukanye muhereremo ku yindi migabane. Nkubwira ngo hopscan.com iragufasha guhahira imiryango yawe aho waba uri hose wayikoresha. Ni website mpuzamahanga ikubiyeho amaduka, za farumasi iriho, iriho za supermarkets, iriho amaduka acuruza amatelefone n'ibindi bitandukanye. www.hopscan.com. Twakire se mitego Muzaffaru Dumba. Bimeze gute? Uraho. Kope kitakira bamenya. Kitakira bamenya. Hano biga turi ni wawe. Mbanda bakiri ahubwo. Mbanda kwakiri. Barakira bamenya. Eh bamenya turakwakira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kum salam tu Allahi wa barakatuh. Ya. Nadia. Nadia nene umusilamu. Nadia mwakire bamenya. Nadi. Shikam. Marab. Waremo ndumba nyine introduction ya Chita. Abajima ko bajya bavuga introduction bagashyamo amafuti batabyibuka. Gute? Ngo dusuje abantu aho bari ku isi hose. Warangiza ngo Tanzania, Uganda. Oya, mvuze. Ibihugu bari ku isi. Oya, bomba mvuze. Oya, waronza kubirangiza. Oya, navuze abari muri Tanzania, Burundi, hano hafi muri East Africa n'ahandi ku isi hose asigaye. Oya, wanje bango dusuje abantu bose ari ku isi. Nanje mbono niwa nabitekerejeho. Ubwo rero turi gukora ni ikiganiro nabwo bari ku isi. Ntanye ubwo byanyobeye. No no, bamenya torosha afite ubwenge bwinshi. Bamenyereye gukoresha twebwe. Tugomba tugakomeza. Umenye gukoresha ndumba bakwita nakureba irimo uravuga. Nadia, umuntu urimo uravuga. Reka duhere ikaze Nadia muri iki kiganiro. Meze neza Nana. Meze neza Nana. Irimbo yasohotse. Umeze gute? Wabonye feedback imeze gute? Cyameze neza cyane ko nabikekaga suko nabibonye. Byagenze gute se? Mvaga nyine ko ndi zakomeze nkakira twatuntu nyine ako nawe njyajemo impinduka. Twatuntu ubona udakeye. Badukoment nyine. Urabona bava. Twatuntu. Kuri we nyine abantu basanzwe nyine bamutuka. Iki Dumba harakwi yuu. Kandi Nadia ni ujya hejuru yo muri gufata bidongo zanaro po kantu ko kujya hejuru ibiryo bubijyanye mu nzu nta kibazo ngo ahite ko nshaka kwinywera ajya mu tuba twamamaza. Oya, reka tubanze kuraho igishishwa njye. Oya, reka tubanze, reka dukore ikiganiro hanyuma ibiryo tubabireba igishishwa biri gute.
kugikuraho nyuma. Gera hano hari ikintu kimwe bamenye abanenze. Amazi yaje. Amazi. Eh, bamenye yasabye amazi. Bababwira ngo yabaye barafu. Imagine to. Bijega nari maze kubona byose. Ngoma bijega byose. Baba yabaye barafu. Sikubonesha kwa doma babarama. Na duri kumva uri kwiyumva gute tugiye gukora ni kiganiro uri hagati yabo basore bitonda cyane. Yari barava. Oya ari hot. Ari hot. Wamuzani. Ikibazo arakonje. Kuko yanwe ibikonje kandi njewe. Kitashyushye. Kitashyushye. Kandi nuko diso wari na busy. Again. Niyo mane niyo mpamvu wenda wari kunza nari hot nkarwana nayo. Ariko banje bayanzaniye ngo yaravanze anari hot na alcohol. Wakuzaniye ayo hanze ngo niyo meza yo kuri Robin. Oya bamenye ngo avanze niko bamenye. Ese ni warumbajeje ngo amenyeshe iki ngo yavuze ngo twatuno. Ni ubu comment nyine baba bamutuka. What is it? Ibintu byo gucukumbura wowe. Ako nako naga comment. Nese waguhora icyundi. Aba bamura dumba. Ariko uramukunda. Ndamukunda nyine ese namwanga. Yowe. Waruka nese namwanga uramukunda. Ndamukunda nyine. Nono barantera mu. Abangaba rero tujye kugana. Abangaba tujye kuganira ndahera kuri bamenya muramumenyereye twa Ramadan ntabwo nenze kwitwa Patrick ubukare rwo tugiye kwitwa Patrick yitwa Ramadan Benimana usu twa bwinshi cyane ibyo bintu bizanye mo gute eh ayo ngaho ni bazi kiyama uzaza bakubwira ati bakwita nde ati Patrick Ramadan yitwa bamenya akina filime hano mu Rwanda numwe mu bagezweho muri sinema kandi ubikora fresh uri hagati muri kureba yitwa Nadia cyangwa Nana ni umubyinnyi ariko aherutse kwinjira muri kariyeri y'umuziki abifashijwemo na Dumba asanzwe abyina dances zitandukanye za fresh ariko muri iyi minsi yinjiye mu muziki afite n'indirimbo nshya Nadia ari kumeze neza umva byatari kuri gutekereza cyane se oya abonye bamenya muziranye cyane ngo bamenya uri bamenya bamenya nasanze buri mukobwa wese nzara ya muzi kandi musangiye na yigeze guhura none se Natasha Ndahiro ntabwo mu musangi aje dusangiye Natasha ko twari ahantu nayagaye Shacha kora bwane kura bo set. Yagenze gute? Naya gaide kugwina Natasha. Eh, ero byagize. Tujye kuvaho ngaho njye kubona Natasha giye mu modoka yabamenye. Ndabuga ati ibi byatangiye ryari komasa. Eh, lewo. Ngira gatima gakwa kagira gutya sinzi igitipe cyaje kinkubita ku rutugu. Cyaba bo Kigali wishya. Chakora bamenye ndumirwe noneho ndemera ko Kigali wishe yakabije mujanye mu materaniro teraniro yahe aho Natasha ugezweho ugezweho kabisa kandi buriya naye narumvise nyo tugambo barimo baravuga ati urumva rukona abantu bajya bavuga abantu aneno kajye gatya ibi ntago byabaho abantu bakazajya bavuga Natasha nabamenye Natasha bavuga mu matwi mu buryo bucyamo bavuga bavuga ko bakora iki Inde bajyaga bavuga ubuna nshaka gusobanura byinshi. Wena ntuvuge ko ibyo kuryama bodon uwo wumvise bavuga byo. Nyine bajyaga bavuga utuntu. Kutugamba. Ntutugamba. Sona dase bavuga ngo tugamba bavuga bavuga. Eh ututugambo. Noneho ngiye ngira ngo tuva nyine tutugambo nyine turi kipu. Yakubona umwana giye mu modoka yabamenye yangira ha nge nagize ngo ndumara muhoberere sasa no kango nagize ngo nuko bamenya ndushye modoka nziza ariko ni na nziza abantu barambira ngo yabamenye urona ko ari abantu barambira ngo ibi bintu byatangiye kera eh
Hata njye ngamwiza nditonda. Hari nabakire. Burubwo bamenya ajya areba. Bamagana buri ngo natacha bamenya. Ndumba we. Ahubwo reba bamenya ukuntu areba. Ndumba Ndumba mu kiganiro ngende Ndumba tangiye gukina cyose. Ndumba utamye Ndumba agiye gutaha kigaragara ashaka gusiga. Aneje karitse yose. Bamenya we uramugeraho nyuma. Azo twereka abangaba babiri. Si imyenda yo mu rugo se? Baravuze ngo abakobwa bakunda aya maguru ya cyane. Fo. Ku kibero n'ikimero. Ayoboye nation. Ibyo bintu urumva bidahwanye. Twerekana bamenyana we ukuntu yambaye ni fresh. Ni ubwo n'indimbo ya Davis dinumvishe ubundi. Nayo ivuga ibyo by'ibintu. Uko nakumvuze bya Domba. Bya Domba se. Numvise arimo arema ngo ngiyo ndebye agakanzu bituma nibaza ibyuje ibibero bita irandirimbo Eva ntabwo yumvishe ntabwo yumvishe indirimbo ya Eva ko kana karimo Ndumba Muzafaro Semitego ngakimeze gute se fresh Mustar amaze gukora ibiganiro bitari munsi y'ijana kuvaza muri vakanse mu Rwanda ngo muzateranye amafaranga yose mu bimwe kimwe cy'akabiri cyo yakoreye birebwa Ndumba ni umukire du ubabwiye ngo amafaranga yose twakoreye mu bimwe kimwe cy'akabiri uzi ko nge nabwiye ati mushobora kuba muri mu 500,000 by'amadolari baze baba yaguhaye muyampaye niyo mpamvu abanyamakuru mugomba gutwikira Nadia cyane nicyo mbahaye mu mwankorere wabasigiyemo amafaranga promotion Nadia uramubasigiye baba bamenye bamenya se ni umunyamakuru bamenya ni umukinnyi wa filimi abanyamakuru ni mwebwe nameneyemo gusa nzamuba hafi n'ubundi Ndumba ntabwo ashobora gusiga umuntu Ndumba ni umuntu wanjye ngo mbure kuba nafata Nadia ngo mujyane kwa Cita nyende murebera hafi ngo mutaza kumubaza ibigambo bibi basanga bu comment bawe bwinshi niko nadi aya maboko ugiye gusigara mari safe nanye nabo mbizi neza ko mbona ari gute guhinda we apfa kumva ari nk'igitipe twakoranye mana we igitipe cyaje ko nagiye muri Canada ariko niko akunda umutipe yajyagaza akaza nko mu rugo urumva akareba bakazini banje kisi nuza akamenya kazini kanje nuza bwo bukobwa bunoza bukiri buto nanjye muri Canada nyine nanjye kumera nk'imyaka nk'itanu bwa bukazini bwarakuze ukajya kumva kamwe karambira ngo ndimo ndasona karagara sokana n'inshuti yawe ukajya kumva ko bwa karakaritse nakandi karampamagaye ngo noneho ndimo ndasohokana n'inutse ukavuga ati umutipe bamutumye muri famiye yanjye bitugane kamurira imihari erega ndatandukanye n'umujama n'ubu ngubu ntabwo ashobora kumpamagara ngo mufate wapfa ibyo ngibyo yandiriye famiye yose none bamenya nawe ari kwa Natasha ngo azasigarana Nadia ngiye kukuba hafi ngiye kwa hafi ahubwo aga ngo usige ibintu byawe utazi aho bisize icyiza icyo muze buri byose bamenya nibura warasiramuye ni umusiramu kuzana bakita ubwo se abadasiramu yari kuvuga ni Junior Giti Junior ariko aheruka kwisiramuza yagiyeyo ariko hari nk'umuntu ureba ukavuga turiya ntagasiramuye nk'umujama witwa Microgene arwara umutezi mu gitondo saa sita na nimugo Microgene ntabwo wabesha umuntu hano ajya bisiramuza genda wisiramuza Microgene ese nadi kubiri kugutera isoni kwisiramuza ni byiza ni isuku ni byiza byo ese cita ko numva muri igisha ibintu utakoze nadi agaciro ko kwisiramuza agaciro ko kwisiramuza kakurinda indwara nyinshi izihe ndwara twa infection
Masida. Ega kara kaboro kaba kabitse imyanda myinshi. Iyo bagakuyeho. Bisa neza. Iyo bagakuyeho bikavuma. Ako gira gucya bakurebe nibyo bintu urimo uravuga. Uzarebe ni ni umustari waje. Umustari wanyaza. Hanyuma dumbe cyane ngiye kukubwira Ndahiro Natasha n'umukinnyi wa filime. Nabamenya nuko. Ari kurebye neza nk'abantu bahorana ajya na mu gutwara rimwe na rimwe. Ariko se Natasha. Filime nimwe bahuriramo muri iyi mini. Natasha kwa muzanye mu kino kiganiro cyane. Natasha rigano uko mu musanzu. Kwasuye Nadia turashaka kwimenyereye gahunda ya projet y'ubuhanzi bwe. Na composition yagiye kujyamo n'abakobwa bari hano hanze. Natasha bibereye wabura mushaka iki? Rega ntacyo dumba nundi bimutwaye kuba mu musangi. Azana mu gusigira. Sibyo dumba. Nde. Dusangira nde Natasha? Natasha turamusangira ariko noti Nadia. Nadia amwihorere. Nose Nadia. Duka data no bujya bawanje. Kamaro! Dumba. Kamaro! Yego dumba. Ziburanchwi kuri ndagukumbuye muhungu wanjye. Umva banzu nziburirishwi. Eh. Iya na Iya Natasha Ndahiro. Nabamenye. Nziburira njwe kuri Natasha Ndahiro nabamenye. Natasha Ndahiro se ko yigize juri urumva? Eh. Bamenye nawe urumva, bamenye acuruzaga imyumbati mu miduha. Eh. Bamenye acuruzaga ibijumba mu miduha urumva? Eh. Ibirayi imana bijyana mu abijyana mu mbegeti. Eh. Agenda bizunguza, agenda bizunguza. Urumva? Eh, wagekondi kumwe na dumba yo magambo uvugo iza kuyagabanya. Nyuma yaho. Eh. Bamenya bu mufotografe. Eh. Eh. Bamenya bu mufuruzi abivamo. Naje cucu naje nari umucuruzi nari umufuruzi. Andikanya abantu. Yari umucuruzi yari umufuruzi. Bamenya mubonye nyibusa muri Twitter wandi washenaga muri AP. Eh. Bamenya ngo. Eh. Yoni kavushire urumba. Eh. Ari umumeri bari baturanye zo ngo tasiye n'abacuruza ku kugutro urumba. Eh. Burata turi mu kiganiro nongera kugwana na kirangi. Uwe kamaro niwe munyamakuru wanje w'i Kigali. Ba meja, ubyakiriye gute? Inde? Ibikuvuzwe. Kuri kamaro? Oya kuri Ndahiro ngo. Eh. Ngo n'umurimo wakoraga mbere yo kwinjira muri sinema. Eh, byavuze byose nibyo. Ibyo kamaro avuze byose nibyo. Noze kamaro ibyo avuga byose ubundi urabyemera. Ibyo avuze nibyo ko tubyumvise. Kimwe mu bikuvuzweho ntabwo ari ugucuruza ngo n'ugupfubura. Kubyumvisha nabi avuze ko nayo umucuruzi nadi nayo niko wabyumvise noze avuga ko nayo ncuruzaga imbegeti ibijumba n'ibiki mu cyumba ati n'icyo mu cyumba atera waracuruje warapfubuye ehe naracuruje kandi nadi yakuzi kuva kera uwo kamaro ni mubi uwo kamaro ni mubi cyane cyane wambere udatuma mvuga koko kuri ikiganiro niko ari ikiganiro ikiganiro kigiye kwibaza tugiye kita kita bashaka kuzibura wunshwi ugende warete bakakuzibura wunshwi nzakuvuga umunsi umwe oya bamenya reka tuganire nzakuvuga oya bamenya reka kamaro ngewe ntabwo nzi Mamenya mumagara umuntu umwe utinye gutaha iwanyu nta kibazo muhamagare kuri byose tubiri kodinga ubiri abikodinga ushaka no kubikatamo ariko dufite ubundi kodi ko azagikatamo ubwo kuri kodi n'ibyanga tubabishyira hanze byacu uri gena gani ubuye ikiganiro bamenya nengiye kukubaza dumba umuntu ufata gute dumba ni umu influencer na kandi ni content creator ubundi icyo bita influencer cyangwa se ku influencing abantu bita abantu benshi barabyiteranya bazikora kwenda ukavuga tu ukajya ari ukavuga hoya niba biratandukanye ikintu cya mbere ugomba kuri na content creator byo creating ikintu numara kugi creating ariho kigendereho urumva ko we yatangira ngo atangire dereta aje avuga yabanje kuba kwita creative ye
arayibaha murayemera umuhanzi wese akayumva ko yamusubira mu ndirimbo akenshi twakundaga kuba tumo turabyibaza mwibaza Duma ni umutinganyi Duma ni iki Duma imari afite amaso meza y'amara yazunguza uko nguko nyine ariko umuntu akumva ko Duma yasubira mu ndirimbo yo kugira izamenyekane kanwa kamwe kamwe kari creative agomba kuba yarakoze kugira ngo ashobore kuba yaba influencer noneho kuba mwamu mwanya ngo avuge yatangiye kwerekana ko byose bishoboye uko yaba entertainer nawe akaba umwanya urubuga rwangu mushobora ko kwishima kubijyanye n'amagambo ndetse ikindi yanabaha n'umwanya wo kuba yakora creative kandi mukayemera mukanagenderaho nuse si batangiye gupostinga ataranavuga n'umunsi numwe mu posting turimba ajya soma tw'abantu twinshi kwa postinga none cyo ngeze kunze hegegeze gufata hit hatari noneho indirimbo yagisohoka bagashaka kureba utuntu Duma yakoze kuruta nyiri indirimbo n'uburyo ari gutegeka ikintu kuruta ibyo nyiri indirimbo ari buze gukora mu ndirimbo ugasa nk'umuntu indirimbo yasohoye ngo Duma se ngo ako yakoze nakahe ugashaka kubasha kumenya ko Duma yakoze ku ndirimbo iyo muntu iyo ni creative ati indirimbo ni hit Duma yayikoze ni creative ubonye ikintu yabyinye Queen of Sheba ni creative bari bitandukanye n'abandi bantu bajya bakavuga ari umuntu ujya nk'aba influencer nyambona nk'umuntu ujya ushaka kuba ngo kuchinga wako kuchinga watadoa magango tuyo kuinfluencing ibigo bikome na mengine na haja kuri Google ngo baze ngo na haya matije kaje ngao mu influence wundi influence ngendo kavuka gusa tu gata no mukfite na kandi kano kora gatuma mugihe we ubwa yucita uzanga ko Duma vugira kuri channel yawe azafite handi azajya kubivugira nashaka azavugira kuri statue kandi tuzayireba urumva rero abandi bantu baba abinfluencer bajya kuvugira kuri platform z'abandi akarana twikira tukamwumvaho ngaho Duma araje akiraho post ze kuri Instagram mukamureba shatse yavuga ibye mukamureba ibyo rero muzamukande rero muzabitandukanye kwa influencer ngomba kubona uri na wa muntu mwatonganye na Sabenande mukavuga ati ntago tuzamugabura kubiganira kandi yarasinye n'amantuzi n'amakompanyi Kwa sababu wala umifu. Wujeze nda creating anti kwize platform kwa runaka hari ya ufite iyo bagiye gusinyisha barakubwira ngo twereke platform ufite yawe nishaka ibiri WhatsApp estate irebwa n'abantu bangaye estate engagement ya Instagram irebwa n'abantu bangaye bawe none bakugendereho bajya kuguha ibintu none tuzakira kacita cyangwa tuzagiha Duma ubwo niho Duma nazi wagakomikirano kigira desa ubwo tuzahawe amafaranga uwamamaze mu kiganiro uje ubivugamo Duma tumureke nkuko Nadia nawe ari cyo kintu Duma yagendeye amuha ibintu nako umuha platform umushyigikira nagendeye kuki nagendeye kuba sanga afite platform kandi afite talent oya aya afite se Nadia nje natangiye kumuko namuhaye platform akaba ari nacyo kinyiti kigishora gutuma nitwa influencer namusanze atazwe ndamumenyekanisha noneho nkaba nshaka no kumugira ikindi kintu kireshe cyo namumenyekanishijemo ubundi muntu adafite platform ntabwo ashobora kubikora njye namukoze icyo wowe ushobora gukorera nka Skyto katuvuge kwera nka Skyto uramuzana hano akarebwa at the end of the day mukavuga ngo yabaye ngo mu influencer kandi ariwe wamuzanye kuri channel yawe urumva we ntabwo ashobora gufata channel we ngo agikorere ngo amenyekane so njyewe Nadia naramuzanye ndamumwerekana abantu baramumenya baranamufollowinga gusa icyo nongeyeho nuko nashatse kugira ngo muhindure mukure mu mubyinyi mugire noneho n'umuhanzi bifatanire hamwe that's niyo example nziza y'umwe influencer ya yitwa Nadia indirimbo nshya yasohotse na indirimbo yawe ya mbere irimo moves zidasanzwe irimo creativity I premiering yibwiraho abana indirimbo yawe nshya Duma wongera umukuriro hemizatsi kwa kundi nabonye mujya mu bigenzi ugira gutya Duma simenye n'amazi neta zikora Nadia tubwire ku ndirimbo yawe indirimbo yanjye yitwa Fire n'indirimbo ya mbere nkoze ya n'izindi bazagenda bazibona nitandukanira bazagenda baribona kuko ni nacyo kintu ndimo ndashiramo imbaraga kugira ngo
Rekana itandukaniro rye riri hagati byari bisanzwe byo bari basanzwe babona abantu ibyo bagiye kubona ukurikira. Indirimbo nshya yitwa Nana. No yitwa Fire by not Nana ahubwo Nadi. Fire nago yumva se ahere muri Fire. Fire baby. Fire nabonye ejo bundi aga muri behind the scene. Uri kumworiza moto atabyizeye ishaka kutayimenyereye. Ngiye mane nawe umumotari Kampala. Nawe umumotari Kampala ako kazi ko umumotari ndakumva cyane. Utakoze. Nyanje nimaze mu ngende rero. Utakoze ni cyakindi kamaro yakuvuzeho cyonyine. Gupfubura. Ese nakoraga muri dry cleaner. Nakoraga. Ariko mwagiye. Cyokora kikanwereke. Umupfubuzi wenyine wabonye amafaranga. Ni wowe. Abantu bahuye n'imyago. Indirimbo Fire ya Garabia. Sinakubwiye bwawe. Wowe bikorera ku buntu se. Bikorera mu company. Je ndi haramu. Ndi haramu. Narashaka. Jesse shora kuryama hejuru y'umugore ufite imita. Nibibaho. Nose duwaramfashe. Oya iriga nimo ndagendera ku byo bavuga. Ibintu kamara avuga subizemo bingahe. Nimo ndagendera. Inkuru ya kamaro imeze nka yankuru bajya bavuga wa wundi ngo mbere ko yango yumve ngo ni nko kwirira ifi. Muma kumenya ko iyo nkuru murumva shaka kukuniga. Kamaro kubwira ngo nacuruza imbegeti. Imbegeti ni kintu ari cyari cyo. Wayambaye mu mbegeti. Ntabwo wajya hejuru umuntu wambaye imbere. Sinshobora. Mani buriya. Ubiheruka ryari? Imeta bwoko kize. Ingi? Izo ni impetasi. Eh. Inde. Nyere se yihakani yenge nako byumvisha kukibaza ibintu umuntu. Uyu yangiye hejuru muri ka video ka Bruce Melody. Ntabwo ndamujye hejuru. Cyita kunda kujya hejuru. Ngo cyita kunda. Kunda kujya hejuru. Ntabwo nigeze mujya hejuru. Nawe nzi ariko reka nkwereke. Buriya umugabo afata umugore we sibyo akamushiramo ibikeri akamuterita akihiringa akamukura iwabo agakwa akagenda mbese agakura ibintu byinshi akamubyaramo abana akamukunda ki buriya abagabo twa tubayeho kubera abagore ibintu byose dukora turabikora kubera tuba turimo turabikorera abagore badahari ntacyo tuba tumaze n'ahandi nguma nkubira umenya ko tabakunda we ibirekanda ndanje kuvuga ibyanjye bamenye uyamubaza niba atabakunda ubwo bamenya niba yarankuye kuri Natasha aramwibara mutwara yaramwanze n'agutwaye umugore yaramwanze urumva rero abagabo turihiringa tukihiringira abagore ugafata umugore wawe ukamugeza mu rugo wihirinze uko ngubu ndumva indege yawe iragusesa agahungu kakaza ako duhi kibazo mfite zo gukomeza n'indege giye ko gucanjeje nago mvusha guta ndumva icyama nk'umu boss afite amafaranga akayanshoramo akambwira ati tumbe ibere hano nahita nigumira kandi wagomba kugenda uyu munsi nagomba kugenda ahita 21 no munsi ni tariki 19 buri minsi ibiri nadi ntarungu uzasigarana ndumva arashaka ikigo kizima ngo nadi amushaka gucyaho umva ntacu muzamukoza ndumva ntabwo muba mwumva muzanko ngira gukumuca ngo ntacu muzakora muzaza mukora ibyo mukora mugiye uracyo cyo nabonye yahaza abanatasha haza bande uyu mukobwa uramukunda ndamukunda nyine urukundo ariko rutari urwo nkunda Natasha Natasha w'umukundo urwo mu gitanda Natasha mukunda yimukunda urukundo nyine rwo mu gitaro rwo guhuza imibiri. Tuba dumeka kusuzwa mu kiganiro. Reka dukore ikiganiro. Reka dukore ikiganiro. Ndiyo mamenya mukunda. Ose mamenya wowe Natasha mukunda uruhe rukundo. Eh? Uruhe rukundo. Natasha ndayero? Eh, numushora maye muri filime. Umushora mane. Iya kenshi bona bona Natasha. Wewe harimo bona Natasha turi muri business. Hari aba munku yo kwimigiye kuganira business. Kwe tugiye muri anniversaire y'umugore wa Rafat. Eh. Dusubira iki kwe cyajyanye na bamenya kucyo atazi. Dumba ari kumwe n'abakobwa barindwi.
mutumba harimo n'umwe witwaje ubukingirizo mu kiganira bumwereka ngo Duma nugira ikibazo naje mwitwaje oya wa mutwaje Duma ndabeshye ibintu bwoze udukingirizo nduva ari oya ngo yarabufite rwizaniye strawberry no twagiye kwisibo ndi kumwe n'abakobwa baje kunsanga yo DJ cyose DJ cyose yaje ni gikoga gifite ubukingirizo cyo kuragira bo niyo mpamvu natase yafusha DJ cyusa muri minsi harukuno mpa muri kumwe muri no gukora indirimbo nabonye nawe bahari DJ cyusa ni umuntu nawe wawe uvuze ubitse umutwe wanje ariko aba bantu bose mubarebe nibo banshotora ntabwo ntabwo nyamiyenza ndumva nk'aba bakobwa mukunda kuba muri kumwe hari Nadia hari ba Natasha n'abandi bose sibyo ya crew yawe uvuze ko ngo ribo bagushotora ubirashoboka ko umukobwa yagufata ku ngufu eh Nadia akakwihambiraho tu eh akajya ku muryango akavuga nge simva hano udukingo uyu muryango okaga kawo haratura kagateje amwe iri ku muryango eh kajya gupusiri ku muryango injangwe kandi kuri muri haratura uje karukura none se nadi byo ntiruka kubigerageza ryari Heruka kubigerageza. Biheruka ryari. Ese kuvuga ngo ko ntago mperuka ntabyo ndakora. Cyangira kurugira rwa Duma rero ni misitani. Urugirwa nge rwavuye amaraso. Ariko njyewe ari akantu kajya kambabaza ujya kumva urumva ujya kumva nk'umutipe urumva bamufashe ngo yagiye ngo sinzi ngo agakobwa ngo biki ngo urabona bya bintu ufata akobwa bakagenda bakanamufunga ariko ugasanga umukobwa baranjanye ikintu yagiye afite ikibazo yagiye afite ngoko batamurongoye neza ngo yarangije vuba ariko abana gufunze abana gufunze kubafasha ubwo bakumufu kandi we yagiye avuga ko warangije kuba warangije vuba byo bamenya ari gukina jondi yakinnye pole pole Jean Paul abakobwa bari kumushinja ni twandi harya kinamo yitwa ikinamo yitwa Keza wo bazi nka Priyanka Linda Miss Linda ari kuvuga uburyo aba Jean Paul yamupangiye abatipe bane bo kumurongora muri abatipe harimo umusaza we umusaza we niwe wagombaga kubanza avuga ati ni na musaza wazanye itekerezo ati rimo umukobwa arakuriye turasamira abeshya ko babyita gang bang ubikora ryari umusaza wasanga niwe wa mbere ugomba kubanza agiye asanga umushyiyo niwe basinzirije ari nawe ati ngiye simbikora umutipe ati yo kumeje uzi mushiki wawe ahubwo arashaka kubanza baze ko Nadia bamutanzemo pasi akatajya kwa musaza we ibyo ni ibintu bidashobora kuba cyadumba kiramufuhira oya cyane ndashaka kuba kuri Nadia ndumva ushobora kumufuhira ndumva ikibazo akubajije ngo yerwa kubikora ryari ngo njyewe njyewe ngubikora wowe wenda yararimo arabaza wowe abajije wowe wabazaga nde njye mbikora muri cooperative mushinga ishyirahamwe mbere yo kubikora none se Dumba urabiheruka se ari nka batatu gang bang cyangwa threesome hari threesome ari na gang bang none se ubitandukanyiriza iyo birimo iyo mbirimo oya pani iyo mbirimo ahubwo bitandukaniye he bitandukaniye threesome ni hahandi urumva nashobora nko gufata njyewe Nadia na Natasha tukajya mu gikorwa cyacu urumva igikorwa cyo gukina nk'umupira noneho hakaba na gang bang ni hahandi ufata nk'ibyo bintu bamenya kinye ukabyo muri abahungu nka batanu umukobwa akajya mu cyumba muri nko mu mwijima ukazajya ugenda ugaruka ugenda ariko ibi bintu mba mumvugisha njya kudashaka hit aha ni hatari
sio vitu. Indirimbo ya Nadia yitwa Fire urayibona hasi pinned muri comment section ukandeho urebe indirimbo ye video niyo ndirimbo ya mbere akoze ari gufashwamo n'uyu mugabo arateganya ndetse no gushyigikira n'abandi bahanzi akabaza contract ndumba gahunda ufite biteye gute contract ngomba gukora ya ngomba gusinyisha zarangiye nasinyishije abantu batatu ejo twasinye Nadia rasinye n'undi muhungu witwa Tonalite hariho n'undi mukobwa witwa Fifi ni impano zigiye zitandukana nk'iya Nadia w'umuraperi muri ya nyine twarasinye yaramusinyishije iki gikubiye muri ayo masezerano uri kubasinyisha kereka ni inyazana inyazana dusigaranye Nadia nabo menye ko biri mu cyongereza ra turabisobanura urashaka kubisoma urashaka nkoza ni genduzane turete tuvuga kuri hope scan ngagenduzane contract reka nyobazanire reka twisigaranire Nadia nabamenya bamenya indirimbo ya Nadia yaki fata kuri ruhande niho hari umuntu kuri jaka ni kabo kumwe bamenye utubwire ani se batwereke bonye utinya niki cyaguteye kumutima wasanga mfite ikibazo nabizi cyane ngeze kuyishaka kugerageza gukina muri filime irimo bamenye nyine n'abari bakinye bose bakinana kuko nazo narazikina bamenye aragutereta wapi ariko nabaye nyimubona njye n'ukuntu yactinga nahise nisubira iwacu ndabivamo bavuze uyu muhungu byazarangira birangira bikoze biri seri wese habuka bwabaza rero ukuntu wanyereye wanyereye kuri bamenyura kurura tugwa kwa Ndumba bamenya bitangira muvuga ko ari filme ikarangira bibaye seri aratereta cyane bya bindi abasore batesha umutwe ese undi umubona utabaswa rero ntago bibwiye mwebaze ano yantinya kaza kwa Ndumba Ndumba kiri mbonye kirasekeje umugore wawe ngo yarantinye ngaza kumutagatifu itadu na kumuhanzi wawe mana sibino byahagi inkuru zahindutse swa ni foto biranga mu between manager and artist agreement between manager and artist eh nago ari ni contract nini nka guardian wa Tonalite ni umu doctor yatugoye turimo turamukiramo muri iyi contract Tonalite baramurera ntabwo ari Tonalite baramurera ariko ni muri sansi ni umuhungu wo muri sansi afite imyaka 23 yarangije amashuri yahisemo kugira ngo ajye muri ibi bintu yari n'abavuga ngo ni mukuru wa Juno kizigenda oya kirabeshe kirabeshe iyi ni ya katurebe iyi ni ya Nadia ziko nyewe umuntu amaye contract ingano ko ngo ngira ubwo yari nini promote and market artists and potential employees and represent artists and iyi ni ya Nadia tubwire incamake zibikubiyemo n'impamvu wifuje kubashyigikira hano hakubiyemo ibyo bagomba gukurikiza bari nko bari under management yanjye iyo dukoze ibitaramo uko bagenda babona amafaranga bazabona harimo Paul Anthony amafaranga ubundi contract singewe uyisobanura ariko njewe hano ni 20% ni uyibona ni ukuvuga ko mu bikintu cyose nzajya fataho 20% mfataho 20% niyo muntu wa mbere uzagufasha amafaranga make kumanza kuri make cyane ari 20% ndayabona 30% ubundi ni deposit tugiye gukora nk'igitaramo ibi bintu byose ariko biri mu bintu tuteganya ko tuzabona ubaho turi nta kintu dufite starting point nta kintu dufite ubije dufite n'abanyarwanda bankurikira nyine mwabonye ibiganiro byanjye mba nsaba kugira ngo mumfashe aba bana n'impano nabwo nazanye n'impano muzi ngo cyangwa ngende gufata umuntu uzi kwatangiriye kuri zero nanze kugira ngo ngende singura views sinkora iki navuze ati ndayishyira kuri Ndumba TV maze igihe nta kintu na kimwe ikora
indirimbo ya Nadia ifite ibihumbi bitatu umfashije hano ifite ibihumbi bitatu ubu ngubu nibyigezemo ariko turaza gukora ibyo ngibyo nta bindi nkomeze nsunike kuri Radumba nicyo nzi gukora biraza kuzamba ngo bizakorohera gute kugiye gusubira muri Canada mu kazi ndaza gutema ibiti nohereza amafaranga mu yarya ariko nzagaruka Azagaruka. Yavuze ko ngo bifatanye no gucukura wese. Nta kibazo. Nzacukura wese neme ibiti apfa kuba ari akazi inze mbishore mu bana b'abanyarwanda dukore. Dukore nge ibintu by'abagore nanabiretse. Uyu ni Fiona. Ni Fiona yishimye. Nzi ndumva ariko twizere ko n'untu giye kuba serious. Ibi n'ukuri. Nge wo ngo zongere ngo guhorana ngo mfite umwanya w'umukobwa. Ntawe ubu ngubu. Niyo mpamvu hano nabonyari batatu gusa. Urusha gusanga Duma nta mafaranga afite na byumvise. Abone inshuti za. Duma meza nk'ipusi nabonye. Nabonye ipusi agafoto k'ipusi. Ifite agahindira imirarira. Imera avuga ngo ngukinga ibitekerezo ngira ngiyo nta mafaranga mfite yomba bumwe. Iyo nyabonye bishira. None bati bayerekana imaze ko ari amafaranga imibwati imirabyinera. Ni kontra zitatu nyine nabwiye ko nasayinye. Bameze nk'abantu bagira ubwenge amafaranga atangiye gushira. Akimara kuyabona zidahamagara. Agatahamagara kamaro. Kamaro urihe? Mwampamagaye kugira ngo munserereze cyangwa mwampamagaye kugira ngo twumve imishinga ishora. Eh bana zidahamagara kamaro. 0 minute. Bagiye kureba ngo imyaka bafite. Eh kibazo rw'amaherezo. Adwa imyaka iri ninanga muntu zirimo ashobora kuba yavutse 76 76 niyo myaka mfite ariko nkubu bigufasha iki iyo wumva ko ushaka kunsiba bigufasha iki ubonindi ubonaga ninje Dumba akira mikro uri kutubwira ku mobiscan. Ko bino bintu bikomeye. Nabo mamba baje. Ababyeyi nabo bafite amafotokopiye nanga muntu bafite buri kintu cyose. Ufite mama akiri muto. Siko mama nade akiri muto. Hopscan rero na ahantu umurundi niba umunyarwanda ushobora guhahira mu kirundi bavuga gusuma ugasumira mwene wanyu ikintu ari muri Afrika. Ubwo ni ukuvuga ko ikintu cyari cyo cyose uwumva wifuza ushaka kugurira umugenzi abo bakobwa ariko uzimpamvu mvuze gutyo umugore we ndi umuntu bafite akantu kamwe ashobora kuvuga ko rwacita rugasenya ndaninye Hopska no kuvuga nk'ubu ngubu bamenye yumfata neza. Eh. Nari kuzajya ngene nko kuri Hopscan nkareba nk'ikintu ukunda. Ngo agafuka ka basmati. Ka basmati bakakuzende nkavuga. Wende ngo mvuge ngo no Hopscan zamenye kuri mu kazi no gera harahantu. Ucyageye uzatungura agafuka bakanzanire. Nanye nzajya kwica numvuge ngo Dumba anwore agashya. Ahubwo umuntu anyereje agacere kuri Hopscan. Umuntu yatwikira Hopscan wundi mu ba influencer yaba ari nkawe. Kuya ni wowe n'ubundi utwika. Eh, uza ngure ngenda sigira ntwika ko mufukuza njya gushana ndimo ndavuga. Ati ndacyari ku mukeri wa Hopscan. Urumva so abanyarwanda bari mu mahanga bashaka kugurira abantu babo ibintu muze kuri Hopscan mugura ibintu babyohereze hano nyamuneka. Icyo tuba dushaka kubwira abanyarwanda baba mu mahanga kubera ibibazo tujye duhura nabyo ni nayo mpamvu bafashe umu influencer nkanje. Nanjye mba mu mahanga ibibazo nabikiyemo abantu baratubesha cyane rero nabo bakatubwira ati stop sending money gurira umuntu ikintu akeneye gurira umuntu ikintu akeneye so rero niyo mpamvu nkiriya mipira abanza ni ya Hopscan bayikuye kuri moto cita magi kari muri kamera Hopscan iraje ubwo ni ukuvuga ko kandi siko Hopscan nabana nayisobanukiye cyane Dumba yemara yisobanu dusobanuriremo twumve Hopscan ni urubuga murahahiraho ariko rutari mu mahanga ariko ngo rugiye kujyayo mu mahanga ariko undi mahanga rukoresha ari aje hano mu Rwanda nturi cyane amaduka yose bo bagenda bakagiramo abagenti b'amaduka noneho iyo ugeze kuri Hopscan ku rubuga rwabo uretse gato asobanura uragenda ukajyaho ugahitamo iduka ushaka kugura iyo umaze kugura ikintu gikirikaho nyiri iduka yatabona yuko hari umuntu ukiritse ikintu nyamara kukibona akamuha umubare w'ibanga bakaba bati kirajya he
kwa Duma ndabona kama SMS yuka cyo kibuze kumuzaho noneho ngo akagira makantu niko numvisha bari murakoresha ngo bita ngo OTP OTP 1-time password urumva umva ko sano amara kugakoresha ko kantu niko ugenda ukerekana umotari cyangwa se ubutari buze gukina umotari ukagasiga ku iduka uri buze kubyifatira ubuye ukazi nawe ubwawe ukabyijyana iri wawe amafaranga transport akaba so one time password ku collecting ni iba generated na system iyo one time password ikagenda kuwa kuguriye ikaza no kuguriye umuntu uri mu iduka nayamenya nta mubare wibanga n'umumotari nayamenya ariko umumotari arayiverifia ubwo rero cyakintu bakaba barakiguze bakawe kiguze bakiguhaye mundi shaka no gura mve hano nka hatwaye ubu ngubu ntabwo mfite n'amafaranga kuri card credit nkuko bavuze ati namenye ubwenge Ushobora kuba wakorana na Airtel ngubo yazaniye ikintu bita amafaranga. Amafaranga nayo rero ngubo. Airtel ku 15,000 baguha internet y'ukwezi yose ya 4G yirukanka bakakurengereza na mete kuzamaga 100 yose yo mu Rwanda ku buntu. Urumva ubu ngubo ikintu kiri mu Rwanda kimwe ushobora kuba wakora nuko ubu ngubo ushobora kwakorana na Airtel ukabona ama internet y'ukwezi ku buntu hamagara 100 yose yo mu Rwanda. Ikindi harabaye bibaza ngo ngo Airtel hamagara Airtel gusoya Airtel hamagara 100 yose ushaka. Ku mafaranga uko ufite urahamagara no hanzu urashatse urahamagara fako guza bainte yawe kubicira 200 byose bigo munsi wose uhamagara nta gukupina ngo ushaka mu Rwanda ndumva ko ari byo byiza cyane Magic Pate John mwarayibonye kabisa nacita vuye mu rugo maze kuma magic ubyumvisha ute iraryoshye ako nagerageza ngufata video ako ibintu byose bizwe byitwa cita ako nagerageza ngufata video amasaha tugeze ntabwo biri gukunda ngaho murebe kuri hopscan hano hopscan yigigigigi urambona akadomo hopscan.com na hanga aho ubonye aka kaboro menya ko ugomba kugurira mwene wanyu ibintu mu Rwanda aho ubonye bamenya tugeze mu kanya ko kwamamaza no gusezerera abantu badukurikiye Namanda hachita mwe mbuku ni meze. Hako yemeye. Yaraje makapingane. Okuchingi niyo sasikia vizika ngo chita. Nibiya ya marambaz. Hako mbuka nyana nyiru Uganda turebye ukuntu. Baleboza kuwa kano gatoya. Kuko nago. Nawe ujugenda ku mazina nyine ibintu bikomeye biri ku isi. Ushobora kuba watunga ikarita ya Equity Bank muri Afrika. Yazanye ikarita yonyine igira. Bita Barcard. Dumba. Dumba waza kwishye black card yenze ibyo bintu biri murambwira do black card uretse n'ibyo nabyumvishe banza wumva ibyo mubwiye uziko mfite ikadi ro miliyari imwe n'igice wowe ukoresha indege of course niba ngufunga konti n'umbijana ku mwaka baguhaho amafaranga miliyoni 2 n'igice z'idolari ziba ziruna zireba ako utazikoresha niba ngo igihe cyose uri ikintu mu ndege nka ugura imyanya y'indege ugura umwanya usanzwe ukatagwa VIP ugura usanzwe mu ndege cyose ubetse ikarita ufite batakwica muri VIP niyo kata nshini maze abantu bose bakora ngendo zo hanze nibo nizo bikoresha nabwo igure tike ariko niyo gure tike ugure tike isanzwe economy akagwa VIP none indege gukereje uri ku kibuga batagushaka hotel bibi nimara kugaburira cyangwa ushaka kwa warara mu minota mike kunyuka tugenda kuri iyo karte amafaranga niba agenda viraho aho ngaho urayifite black card nese wangura itike wowe kandi mwe ngo wewe utunga black card nawe uzagikoresha no mu mahanga iri hese muri Equity Bank 100,000 byonyine Ah. No, kwa kundi gura assurance yitiki. Assurance yitiki ugura. Assurance niyo carte. Ugura itiki gusa. Assurance niyo carte ubeka kufite iyo carte tabirangira. Black card nshobora kwigurisha itiki. Muri gura itiki. Ukigura itiki batabona ko ari black card guzi iyo tiki. Assurance bakwaka iyo itiki yawe. Batabona kwa VIP guzi itiki sanzwe. Barangiza bakavuga ngo igendere icyo ushaka cyose. Wabura umuzigo wawe ikatira yishyura. Bagukereza urugendo ikarita irishyo ibyo bintu biriho byose biriho nacyo bagusinyira ngo ikarita ijye gukora ingendo z'indege zikomeye none ngiye kubigerageza ibyo bintu uvuze nari wo kugenda wa gatandatu ndagenda mfata 100,000 ugende muri Equity njyane nawe kubera niwe ubimbwiye ndagenda naka ka video ndagakatamo nkajyana mbabwiye ati
bamenye yarambwiye ngo ndagurita ikisanzwe muri ama VIP kandi kinyi cyakabiri mpongereho nacyumve tandi mu ndakubeshya nushaka na Nadia uzagende ibeye mu ndege undi mwanya mugende mu ndege utitamo ngo ndashaka umuntu uciye kuri nimero y'iningi aze muri VIP twe tugende tuma turaganira batamukohereza nawe mukagenda muganira nubwo ikizantwara muri Canada nayigura wayigura kuri yo carte none none ndi muntu wese uri mu ndege akamuka mugende muganira utaza kwicwa n'irungu wenda wiciye muri VIP none kinyi cyakabiri ntagwa ndo ngo kuzana gacupa kabiri kanya kamwe iki niki batereka ibintu aho ngo paka wowe uhazwe ubwo ati ndi kuyubwange mujyane mumvane imbere ibyo bihago bishaka nibyo ngibyo yo nibyo bintu nawe uzakora bamenye ikarita ifite umushye gukansoringa itike yange abanyarwanda abanyarwanda kazi kubera bamenye bamenye ntungu rubuge ntumbi kicucu ariko ze mbi kicucu kiki Chokora kizi kwamamaza uziko kimeje nibyo cita mama kase kwa Equity Bank muri East Africa uko akata bikwisobanurira boss mukuru wa boss wabo amvasa n'abandi ndagukubita ikinyoma kikubureye ku mboga nkiyafata ku mavuta ibihumbi jana ndabifite ibihumbi jana bifite nzakuza na patage no tarata ubanze wire ku patage no mvuka meza asanga yikumbuye uyu mwanya uri umwanya mwiza cyane wo kwamamaza bamenya akubwiye abo amazi imizo akora ahubwo tuzajya ngiye nabamenya twamamaza tuzajya muduriza mu biga twiyamamaza tuyende tujyeho aho duma abakintu yashobora duma wamujyana akamujyana kuri truck kwa kandi modoka yajyana ku isoko mukahamamaza cyangwa kuri stade mwavana wose yemeye ibintu murimo muri amamaza dumba ikintu kimwe ahubwo nazasubire muri Canada ikintu kimwe n'urutsoza namamaza ngomba kwamamaza indirimbo ya Nadia indirimbo ya Nadia iri hanze iri kuri Dumba TV YouTube shyiramo izina Dumba TV ku YouTube indirimbo gende uyirebe banyarwanda banyarwanda kazi murabizi ko mwanga umuntu wiyemera ndapfukamye ndogende ndapfukamye mugende mutubwire ndogende mbere Dumba yapfukama Mugende mutirebere umuzigo banyarwanda banyarwanda kazi ubwo se murabiki ko nge bamfukamye mbayiki nadi nge otote nadi abwe nadi namwira icyo nadi ndumba kagira bamfukamye akusabira ndumba arasabye ana gupfukamira ya gupfukama ndumba byo we nyiri byishimo biramwisha napfukama nukuri ndumba arimwe nyisha ubagambira pfukamye muri kumwe ngaro bwa mbere eh so ngapfukama sa imbabazi Imara haturuye. Ibintu shaka uko uvuga nta bihari. Bame mwakoze cyane naho ubuta. Chita. Magic.